Uyu muryango wa Sisiri Mukakabiruka mu kagari ka Marembo mu murenge wa Kinihira wa karere ka Rulindo kuri ubu uratabaza ngo ube wagira ituze mu muryango gw'intandaro kurara bahagaze ngo byatangiriye ku nka bibwe ikabirwa irengero nk'uko babivuga nka baraje bayiba ari mu kwezi kwa 11 mwaka 11 kwezi kwa 11 tariki 11 2022 iyo nka rero tuza kuyibura ariko nyuma tuza kuyikora iperereza dushaka kumenya ahantu yari iherereye tuza kuyisanga mu rugo rw'umuturanyi biba ngombwa ko atemeye kuyiduha ariko biba ngombwa ko banamufasha baramufunga nyuma ntukamenye ukuntu baje kumufungura inka igenda gutyo naho afungura atayigurisha haketswe umugabo utaha Hakuzimana Wenceslas none ubu ngubu inka yarayigurishije baza kudukemurira ikibazo ariko kuva uwo munsi nta mutekano mu rugo dufite none kuri ubu ngo baterwa n'abagizi ba nabi ngo bakeka ko aribo baketswe icyo gihe bibwa inka ngo bashaka kubihumuraho bwa mbere baraje batutuborera inzu biba kimwe cyose biragitwara tugize ngo turabitanga baza batwara umuhoro bari bahasize kuri hasize umuhoro nabo barawutwara ntibadukurikiranira ikibazo none n'ejo bundi bagarutse baragipa dutuborera inzu nabwo turagitanga ntabwo badukemurira ikibazo na niyo saha kuko ubwo badutuborera agahinzi badusanze no mu nzu ariko ntibabashe kutugeraho bahata umuhoro batwara ibintu tutari yakiri mu nzu aribyo batwaye baje birangije batwara ibyo biri mu nzu byose barabitwara aho byari bashe kugera barabijyana umuntu ufite umuhoro agusanze mu nzu byanga bikunda kugezeho yasegana kwije kecuru wa nyina n'isaha nta mahoro afite kuko ajya no mu nzu afite ubwavuga ati none nsinzira baranyica kuza cyacu ni uko badufasha akadukemurira ikibazo dufite tukabana kubona umutekano nk'uw'abandi baturage turi kwishinganisha tunasaba ko badukemurira ikibazo kikuva mu nzira tukifuza ko natwe umukecuru natwe ubwacu twabasha kubona amahoro y'umutekano mu rugo nk'abandi kuri izi mbogamizi ku ruhande rw'ubuyobozi ku murongo wa telefoni twavuganye na birimo abagabo Edouard umunyamabanga nshingwabikorwa bw'umurenge wa Kinihira asaba uyu muryango ko wakwegera ubuyobozi bukabafasha mu kibazo cyabo ngo nubwo inka ariyo bakeka ko ariyo gitera y'urugomo bari gukorerwa kuri ubu basanga imikirize y'ikibazo cyabo ku ikubitiro barahawe ubutabera bucagase nk'ingaruka ziri kubageraho kuri ubu urebye se ubu koko ibintu byagaragara ntibikurikiranwe n'abayobozi kandi bahari birashoboka kuba bafite ukundi nyine baba barabigendeje ubu haba harajemo ruswa turategereza turaheba inka iragurishwa birarangira n'uwo mugabo arataye birarangira n'inka arayirya ibimenyetso yari afite byarafatikaga cyane ndetse binagaragaza ko inka ariye dore ko na nyiri ubwite hari aho yanagiraga akabyemera Jean-Vie Kamanzi BTN TV mu karere ka Rulindo mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda